Ko mbona noneho. Wahisemo neza, Nyagasani turi Yewe. kumwe. Yewe, yewe, yewe. Komera wakiji. Ni sawa, man. Bimeze bite se? Fresh. Nange rero nange siga nakijijwe, man, dore njyewe ntabwo ntirakazi k'inzoga, man. Siga naki ntubona se, ntushona se wowe? Ushaka kuba pasiteri se? Pasiteri. Nka nkoka nkwemeza akantu gatonya. Nkomeze nzira wata. Reka nkubwire inzira nziza nkuzaniye wa kintu. Kambwa rero. Gira nayo tuba. Ariko sha wana iba wanazisinze amafari ya mu gitondo. None se ndasinasiba nakoze. Kambwa rero yo. Inkuru nziza rero nari nkuzaniye urayizi. Nari nkuzaniye inkuru ko ari boss yantumye umukobwa ye wana. Kandi ari mu mafaranga aryoshye. Ese uwo boss arashyushye? Uzi noneho? Ndikubwiye ahubwo noneho watusara n'iyo ngoma watujugunya. Nyine mbwira. Ari gutanga amafaranga y'iyo 300,000. 300. Eh. Arayafite? None se yamuhembye atamushaka? Nose 300 ampemba mwangahe? Kema 5000 wangu. Ato ntabwo nakora 5000, mwana. Kuko mba 300 kamema. None se reka nkubaze, iki kigoma n'ubundi uri kugikoma kiraguhangara? None si ngoma none kuva mu gitondo. Oya, reka kunsakuriza. Kuva mu gitondo ukomeye ingoma. Ari ako kazi niyo mana niyo ikandangiye. Gusa umva ni naga ni aho ugira aho ujya kwa 500 ntabwo mpaka ingoma yanjye bikajya nimugoroba. None se wowe inda tujye mu bwumvikane, kuko nari nagenda bose mu bwumvikane. Urumva naguhangara? Ni 150 mpembamo. Iyo akumiro ni ikorosi rya gwama ngo ibihumbi bingahe? 150,000. Ringeze ahubwo ni 5000. Urongeye kuvuga. Ni 150 mba mwumva ko 150. Njye reka nkubwire. Ya. Kuko dusanzwe dukutana amafari tugasinda. Ndakukaraga akarundi k'100,000. Ntabwo njye nta marawundi ndiho, ugenda ushaka amafaranga yo kugura za Bibiliya, nshaka no gutegura. Oya, niba ugura Bibiliya se ahubwo uvuga uvuye amafaranga yo kugura inzoga. Nanjye ndi ushaka gukora icyumba cy'amasengesho, nta nzoga ndi no minsi, ni inzoga naraziranye, cyako nungura akayoga kamwe ko nakanywa nakoze ukanywa inzoga imwe yo nayinywa. Inzoga imwe? Inzoga imwe nayinywa aho ukamenya n'amafaranga yanjye yaze hamwe. Va mu bintu wangu, boss dakora utuma ubu ngubu uzi ko mu kanya wabona nampamagaye. None se kanywera iki? Wampa 100,000, 130,000. Itatu? Mva wangu, kuko nanjye ndabizi uriniga. Ya. Kuko nanjye ndiniga, naje kukureba nawe sinaguze ko mfite amaji meza. Ye, ndabizi, man. None se nyine ko ari we nabanje guca hose? Nyine gusha ku ntego, man. Ndagukaraga muri iryo gitatu nciye ndakuraho 20 y'ifeke, ndagukaraga 110. Fake siko na kimwe fake kandi kwa kuneze ariko izo fake turazi tuzuka tuzinywe nyine nakundi. Gukaraga akarundi ka 5 nyine. N'ubundi wangu ibyo bintu nta nubwo biba bikora. Agashara amafaranga tugiye kuyajya wabo. Rekera aho ngaho, ubwo mu kanya tuyabona turayajya 500. Gasoka n'icyana we. Eh, cyakwerekanye ubu namaje.